Kenzo. Udashaka. Amakuru se? Salama se. Urumva iyo nkuru ari iy'umuntu muzima? Se si ibisanzwe. Biroroshye cyangwa ni corona sha? Oya, ntabwo ari corona. Ni N'ubu corona byombi. Nitwadusigara two siba aho ngaho. Musigara hano. Nda ku kibazo mfite si icyo ngicyo. Ariko ayo magambo aracyahagera yanjye. Uzi inzara mfite? Wanshakaga unshakira biswi. Ndashonje, mbabarira gato, ndakwinginze. Wari uzi ko ndi buzane biswi se? Oya, nakubonaga uri kujya kuyigura, sinaguciyeho muri karitsiye se, ahubwo mbabarira. Naje wanciyeho. Umva, biswi yanjye yangoye, biswi yanjye yangoye ni ku 100. None se Kenzo, nimba nta giciro mfite cyo kugura biswi, ntabwo wampaho? Uzi inzara mfite? Ariko wowe uri inshuti Kenzo, yanjye, yikorere ntare. Ngiye kuyima. Ngiye kubara gatanu, nigera utaravuga ikintu na kijyanye mu Ah, bwe n'izindi sha. Kabare. Amafaranga ndayafite. Ubara nushaka kugeza no kuri miliyoni, ubare, ubare. Rimwe. Nushaka kugera no ku 100. Byarangiye, byarangiye. Urantunguye, subiramo. Tangira, Okay, sorry. utangira ngo- Mbabarira, ndakwinginze. Okay, ngasubiramo. Rimwe, kabiri, gatatu, kane. Hasigaye rimwe, urahita umpereza. Ikigoryi, uri ikigoryi rero, niyo mpamvu Kenzo. mpora nkubwira ngo iki se? Mbabarira. Ndekura ahubwo, ndekura. Wamayeho Uzi ko gato. corona virus byarangiye, ndaba nsigaje iri ngiri ryonyine, iri ido, iri rimwe. Wallahi mbabarira. Uranandakaje. Kenzo, urayinyimye. Kamuhange rero, biswi yanjye uzayibona amagambo yarangiye. Kenzo, urayinyimye, ubu ndi ikigoryi. Ndaba natarageza iri ngiri, hasigaye iri ryonyine rimwe, ngo gatanu yuzure, ngo he, ngo siyabura rimwe ngo Kenzo, yanjye yuzuye. ntunyimye biswi, byimba nibyo biswi byawe. Gukora ikintu cyane.